Ukarya cyangwa Tagiye gukura utujumbe pfiriya mu gishanga urabaho. Njye ntararya. Nisomeye icu. Ubwo ndi kubona kamaze gushiramo ariko ntari ku. Sijyo iryo cyane ry'umukobwa muri kuganira ibiki? Uze wamureka kuyu mwana gakano gafite umuco go kare uragira ngo umere nka cya kintu atereta gara epfa kwesane. Ngo harabaye ngo za masore ngo winyaye mu isunzu. Tori imbwa mbi. Indemba. Imbwa umusega ruhaye. Ubu uyu mwana ntabwo wakabaye umutereta mu kabana. Ubundi iyo nawe. Uzakomeza ugwengerera ngo ugwenye manga urabona uzaba umuntu w'umugabo gusa. Ikintu kigizoye kigira ikintu kigira jebeke nk'umwana. Kandi mbona utazisazi. Data yari umugabo ducima ko yigendeye. Zisazi rundeke shawa. Yasize imirunga y'ingegera zimwe. Sikumburanye ubiga mubaza icyo wamuretse. Nese njye mfite ikibazo. None nduzica akagera indamutse. Bamusaba ko yari yararangiye. Ni ukunywa no kwirirwa yiruka inyuma y'ihene. Hanyuma se uri gukorera icyo muri iyi minsi? Mfite imishinga. Imishinga ariko udashyira. Ntabwo wayibonye ze. Ihene imwe. None ihene imwe ujyana ihenze. Nayiguze bimwe amafaranga 70,000 by'amafaranga y'amanyarwanda wawe tora. Ni harimo sikazi eshanu z'inzoga. Ni harimo ikaza z'inzoga. Ako ngiye mba narere. Kuwa waziba ngo wasinzi. Munzakuriza. Wasinzi. Ndio nzabatwika. Wasinzi. Ha. Aje mbatwike sha. Sawa. Ntawe utwika inzoga yishe umwotsi. Sawa. Ko numva ibintu abinuka. Wanyana imbwa uri gucanga. Urasa noneho. Urasa. Urasa. Ko atecoco. Asiga afite n'ikibazo ntago ari gusa. Ajya barakiroza ibaze umuntu ujya gutwika. Isawa yitwika sha yitwika. Yitwika. Urayitwitse. Urayitwitse sha sawa. Yitwike. Umuriro watecengewe umuriro. Ibi bintu ntabwo nibirangira dona nibirangira ibi bintu. Ninyanza kingije munsi. Musema kweli musema kweli. Yitwika sha. Yitwika ubwo ufite aho wari rose urubaka indi. Wibagije iminsi sha y'amatage twabayemo sha turara muri borodire sha. Ndakutse. Yitwika n'umurengwa n'icupa rikugeze mu kanya uraba uri kwicuza ibi bintu. Aho umuriro kuzuba. Yewe mureke nigendere. Kagenda uboshye cyangwa ugenda n'intuza mu nzu. Ko none uyitwitse ko none uyitwitse uzabahe. Ko none uyitwitse uzabahe. Muzanyirukanga inyuma ya nigiriye. Indese. Yewe reka hano twarahabohoje ngo tuhabe. Tuhubatse ikigonyi. None dore uragisenya. Uragitwitse. Ha. Nyana imbwa urukora ukuntu mindi nyana imbwa. Komana ariko ibi bintu wabigize seri. Mbona ibintu wabigize seri. Sawa. Upfumuze upfumaguza ari manga. Ibyo wapfumagurije wagize waronse. Kandi kuna kalima gatekereza. Akunda umuntu uyu munsi wanyweye ibi. Umunsi wanyweye ibi. Baba we. Ninde uri kukoshya muri iyi minsi wacyana? Sha. Wavuye kwicupa mbona rigiye kugukoresha amabara. Wavuye kwicupa. Urayibona? Unasohamo utuntu twanjye nkakucomoka nkigendera. None ko mbona ugiye kuzajya utangira ukazinywa zikakongoza gutwika inzu. Cya gikorwa cyatumutse. Utamushaka kandi yaraje aje ari waje kureba. Amaze iki? Mama we ngo yaramutumye ngo harakara kabiti ngo ajya ngaguhereze. Wikora ifumbire se? None ari gucishije ifumbire se kubeza hari agira amatungo. Beza barabagira amatungo. Anaguze sha, anaguze. Ariko icyo nkubwira cyo gihari. Kashizemo karundutse dore dore. Njye rero ndera nazihore sinze nawe gusoma kunzoga. Akira bira bishyimbo biza kubiteka ndaje. None ubwo utarakiye? Ntagiye kureba ryashyano sumbwiye ngo nyina yarintumye. Gazo nsimbukanira agacupa byibuze ke dora kanka kashizemo. Zana amafaranga. Amafaranga y'icyo umubwira gukopeyo karima nzira yakwemeye copa. Umubwira ngo ni Muyapani ukubwe mugabo agutubide tubiri. Iraye nini nyigurisha ntuzasa. Haye wawe ngabitinyuke. Aciye. Dore renzo ngoye itara gihuta ahubwo data gutangayo. Ko numvisha narimo amafaranga ra. Dore darenze pyongiyore dore. Dore sha dore sha. Tewe. Mvuna mwituzi kunoza neza yarayitwitse pe. Ikintu ziga kimwe bicyubundi ubungubu. Wapfa se wapfa ari uzi utarebye ibiri kubera iwawe. Wapfi wari uzi wa musaza. Jesus! Yitwa Pucuri. Ubonye umushyitsi ko yaje sha. Ubone ntusakuze. Ubu yitwa Pucuri. Yitwa Pucuri. Iwacu rero ba Pucuri, ba Sine, ba Muyapani, ba Musema kweli. Kandi koko mufite n'umukobwa. Ibintu byacu. None se bimeze bite mapa? Amahoro dore karibu twicare ku gatebe tube tugana. Dore nsanze mu rugo ngiye abandi bataratse ntibahari. Ntuse akaseze inzoga zayo sha. Tuze tuzabure byose ntabwo twe tujya twiburira. Enda twicare tuganire tube tugamba habira. Ko wagira ngo uri kurwirikamo wenyine. Nabwiye ngo bose bataratse n'ureba ko ikibahima cyacu aha ngaho turi nta muntu burimo. None se ko ndeba noneho nta n'inoza nta na keyo. None keyo kiki? Sine se asigaye abaye? Sine nzi se. None se ibintu bimeze nkaho wajya musigaye mutekereza kimwe Sine ejo ndera arimo kumbaza. Yego se. Ariko Gerard amakuru. Uramenye Gerard utazatwinjirira. Zatwinjira uramenye. Nta mukobwa wacu dore n'ikizungereza mwa. Ese umukobwa urabona amaze kuba mukuru. Ese ujya ugerayo? Sha bunywa njyewe mba nazinyweye. Sha twazinyweye nimugoroba. Utangiye kunsuzugura ugeze iwacu. Twazinyweye nimugoroba muri ka kabari karaye. None rero ndabona uri guhinda umeze neza itoto n'itoto. Ntakamukubura kamuzangaye. Karakamutwo kampenze. Avuze amafaranga mwibwiye muri kuyatindura ubwo twibyaye. Amafaranga rero ushaho udahagurutse ngo ujye gukora. Ko natwe tugendaze. Muyamarira nyine. Ejo bundi mbadijaje ngo nguzihene. Usanze ndi kwizirika iriya hene. Iriya hene ubundi ko ndi hajya no kugira amezi ko mutayimisha se ngo ejo bundi bazaba yabyaye. Ejo bundi nakabanye kwiza. Cyabone muzayibaga iyi ngiyi ko mbazi hano. Ndayibaga. Musema kweri ni hene hano ntago azayibaga. Amwirenze. Ntubwire ngo niyo itirimukanye ngo ayijyanye ngo ku isantere gutera hano bopfa ukuntu ubucucu. Umuntu w'umusore atemberaniye ne mu isantere. None ejo ndaretemberanye mu isantere bamuha urw'amenyo. Bagatyo nta musore mo ni inyana yiwe. None se ko numvishe mwayise n'amazina ngo ni za Pucuri uramurenganye. None se ubwo atayitemberanye Pucuri. Uyu mugabo agatemberana ihene. None se ko mwayise izina ngo ni Pucuri, Pucuri ko nzi ko ari amazina y'abantu. Yanze kubyara ngo byibuze uwo mwana bari bazajya atemberana ngo cyangwa agereshere nk'abandi basore. Wanze kubyara. Sinkubwiye. Arabyara ni nani? Iyo ngo nazaye ngo nabikoze. Uzanze n'ibikobwa byirwa byiza. Nizere ko uri muzima ariko. Ujye uyikozaho se. Iki? None se twagiye kure. Urabizi? Imashini irikaraga ngo mvungo ngwino urebe. Burandoroshye se? Iyo ngezeyo. Itonde sha. Amanuka uri danje. Iki? Uzi uhageze ugati ni Muyapani. Wahita unyumviriza ukanyumva. Tubyihorere nzaba mbibona nzabireba. None se amakuru ya Sine ngo bimeze gute? Ndasigaye abaye. None Sine n'ubuho. Ubona bidafite mushiki wanyu mwiza wowe kandi amaze no gukura. Tutamugwanda. None se ubundi amakuru ya wa mu diaspora bakundanaga. Nuko afite mu diaspora bakundanaga. Nyina yimbwa. Mwaje umuntu muzere waje aha ngo nitumwakire anagire n'amazi yaribaza. Narakabye kanyetongo kararo ko ndavuga ati karakabwa. Nuko se amafaranga baba bafite hanze iriya bakabazayakoze. Yego nabonye ni akantu kifete kadafite n'ikintu kavuze. Ariko wasanga Sine yakogeje z'aba diaspora. Agate nta kintu kirema. Kwirase none se barashwanye ntago bagiye. Ko najyaga numva arara ku matelefone ahindira runaka numva siga bigiye saa mbiri yaryamye yagorye. Ingozi cyabakwana cya nakana kano no kurukundo kumva hagati ya Sine nawe mudishobora kuba baratandukanye. Naba mbigiriye amahirwe. Ntambwira ku mutima harimo akantu sha. Batandukanye se. Cya cyane ukagikukara se sha. Sha Sine n'umukobwa. Urawarara hehe? Wasohokera hehe? Sine n'umukobwa ngomba kumusohokana nkamutemberana ahantu hose. Nanjye buriya rero nuko ari mushiki wanjye. Uriya mukobwa ni mwiza. Nawe uramureba ukabona ko ari mwiza. Utaretse ibindi byawe nubwo nibwo namugona za mashyengo ya Muyapani kuri isanire yacu. Sha nta mukobwa urusha Sine. Base hene yarabyaye rero nureba ukuntu natwe turebye turanyomoye. Yitonda. Uzi ko buriya Sine atari umukobwa wo kuba muri iki cyaro kimeze gutya. Sine n'umukobwa ubona yagiye katize. Katize usibye buriya bwiza bwe buriya kuvuga ukuntu Imana buriya bwiza rero ari uko Imana igenda ikihera umuntu ikamusigiriza ikamunogereza wabonye agakara afite. Buriya bwiza bwiwe ukumva. Buriya bwiza bwiwe bwahura n'umusore nkanjye ufite amafaranga ibintu bigacamo. Ibintu by'inuza nta mugabo uba mwiza ubwawe aba mwiza gute ariko sha. Umugabo uwo ari we wese ahora ari mwiza apfa kuba afite amafaranga. Ushaka kubyinjiramo nzikine. Sine se yanyemera abana. Bivuze neza ariko. Ari ibyo nakina. Sinaramutse nyemeye ntabwo ari izi banza ndazikina. Dore ko ngo ndazikina izi. Dore ko narahiye ngo ntabwo nzashaka ariko sine yatuma mpita nzana umugore. Ubundi urinda wishyiramo itegeko ngo ntuzashaka abakobwa bari beza. Umuntu kubanza agashaka amafaranga reka. Kuba yabonye washatse umugore ukarongora ukageze ngo narayabonye yo nkeneye niyo mfite ugira ngo ndacyashaka amafaranga menshi. Ahubwo uvuga ngo waramukunze sine. Sine n'umukobwa mwiza kabisa nuko hari harimo ako kantu k'ubu diaspora k'umuntu ngo wo mu diaspora. Akana ninjye nongera no kwivuga iyo nyumvishe nyinjye no mu matwi. Sindi buriya ari umusore yari wahiye. Ngo yaba muri Canada. Ari muri Canada. Ababyeyi be se muri Kigali bavukaga he? Bayi ko yazaga ngo yaje gutembera ngo yaje ngo muri za festival yarajya kanzanga ndiye noneho kibaza umuntu wakundanye na mushiki wanjye amezi arenga 8. Nta kintu kizima yari yabanzi. Bari abantu rero wasanga ari babasore bo hanze babasha gutesha umutwe abakobwa bo mu Rwanda ugasanga barabajyanye agiye kubacuruza. Yaragapire yaragize ate nkakareba kahinguka mu marembo nkavuga ati sha usine ku mutima turahiye. Nabonaga njye ari akantu kakabwa nta mugabo nta n'umugabo wamuva muri iki. Oya rero buriya ntabwo uzi abakobwa. Umukobwa iyo yumvishe ngo umusore wo mu diaspora byonyine gusa akumva yuko ari umusore uba hanze. Aba yumva ko ibintu nyine byamaze kugenda. Nta musore wari umurimo. Yego se. Ntawe zinameze neza. Henda hagati y'ukuntu bimeze gusa nuko nanjye tuba tubana ntazi ngo bigeze aho 100% ariko hagati nta rukundo rero siriye. Kandi buriya n'amahirwe aje bagatandukana kandi yabonye arakabwa nta mugabo muri. Aho rero niho nahera mfatiraho nimero za Sine ndazifite ndaza gutangira nanjye muhamagare nyine nanjye akagira agasuzuguro rero ruzana ibintu byinshi. Nzamutwaza gake. Bagucamo gake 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 gake. Nawe nyine ukajya ukajombamo nyine. Ugashyiramo nk'udutoma nk'inararibonye ukajya unuma ukajya unyegera nkamugusha neza nkamuguye. Ashyiramo za joteme kumure poisson emero. Igifaransa ze burya. Ntabwo ntabwo wabyumvaga. Ndagukunda nk'uko ifi ikunda amazi. Natwe rega iyo tugeze hanze hari ukuntu utuntu tugenda tutumenya buriya amafaranga tumumenya indi by'amafishi byivanga n'amazi ntabwo nabizi kuvuga ibifaransa ose ibyo bintu uvuze iyo ubihindaguye bivamo ibyo ngibyo by'ifi bivamo ibyo ngibyo nyine nakongereza ndakaza I shall never forget you. Ntabwo nzamwibagirwa na rimwe mu buzima muzamwibagirwa mudakundana kandi ibi byatangiye uzawiha amadonodono. Oya man reka nkubwire sibyo tuve mu bintu by'inuza rero cyo wenda nagufashaho yamuguyaguya namugusha neza dore ko buriya batajya bansuzugura iyo mvuze bavuga ati she ukanya bayakumvisha umusema kweri uri hariya se sema kweri uri hariya bayo yabaramagama mbanye imbwa ndagura uducupa tubiri ugasanga yatwirengeje kamwe tukagasanga kandi iki wararifata yakora akahe kazi yakazagira ikikirari nyina yikurwa kuragira iriya hene arayiragira musanze ndi kwizirikari aragiriye ntabwo umutima nawufite kobwa se nkajya kubona narayizitenga cyo gutema nimba bagiye gushaka abakiriya papa ira pikipiki ni yanyu meze bite musema ko wajya ubanza ukanasuhuza nabusa kamera agiye nigera ati meze neza dore pucuri na ingofero se nta kintu kirimo ingofero niyo niyande se niyawe utware ya kigira discipline bumenye ko ari abantu bari abantu niyi kashi yari iriya moto ingofero ni amakanika yambara kuri iriya moto uze muganire unamubaza yavuye byakavuyo mwase niyi genda ubikiye nacanye moto yambaye kasike ni yawe se nuko ufite moto y'ubururu yitwa Speransiya. None nagiye i Dubai mbona kano kamoto mbona ni keza cyane. Iyi moto yambwiye ngo igura muri miliyoni 12 wewe. Iyo moto ni nziza cyane. Ba miliyoni 12. Mwese kitagenda. Moto se yagenda gusa na nyirayo. Waba utashyizemo urufunguzo ngo ufungure moto ikagenda. Ibyo bintu bya moto urabizubiyemo wewe.